Kuri ugenda ubwo namuhora munze ko nabonye ko umugabo yari agiye ndumva ko ntamuhorane ngo ni ibibazo byinshi cyane muka umwana wanjye ararwaye ndagira ngo ndwaneho rwose arwariye mu cyumba cya gatatu arwaye iki arwaye impyiko kandi ndabizi uri mu baganga bamuvuye barabibona basanga ko arwaye impyiko kuko bamaze kumusuzuma uri umuntu w'umugabo nanjye ndi umuntu w'umugabo uzi ibyishimo by'umuryango ahantu bituruka ku mwana umugore wanjye ahantu ari ntabwo yishimye habe na gato kubera umwana umuryamye iruhande urembye ndagusabye wa mugabo ibyo uvuga rwose birumvikana ariko kandi birakomeye bikomera bikomera hehe se gushaka niko gushobora ntabwo nzi inzira binyuramo kugira ngo insimburangingo ziboneke ariko ndagusabye ngarura ibyishimo mu muryango wanyumvishe nabi ibyo washakaga kuvuga ni nyine ibyerekeranye n'insimburangingo hano dufite amabwiriza dukurikiza hari urutonde twatanze rw'abakeneye insimburangingo gusa icyo nakumarira ni uko umwana wawe ngiye kumushyira kuri lisite ubwo haramutse hagize iziza yaza akurikira Uwineza Daforoza twasabiye mbere reka nkubwire muganga ubuzima bw'umwana wanjye mushyize mu biganza byawe hamwe n'imana muzagira ikintu mukora muramuke nawe uribuka igihe umugabo wanjye yasohoka agenda agenda niwo munsi wa mbere mu buzima bwanjye igihe avuga ko afite ibikeneye numvaga ameze nko gusogota icyuma gake gake kugira ngo urubwe rwumve neza ariko sinigeze ntekereza ko yadukora ikintu nk'icyo none ndapfa ndakwinginze shikamurwane ku bwacu tugarukire ni ukuri dafu komera komera tugarukire ni ukuri turagukingira rwose komera tugarukire urwane ku bwacu tugarukire komera urwane tugarukire ku bwacu ni ukuri turagukire urakoze umukuruzi umukuruzi ki ya igisubizo ni cya kindi igisubizo ni kimwe rwose nk'uko nayibabwiye ubu turimo gukererwa kandi uko operasiyo itinda gukorwa niko n'icyizere kirushaho kuyoyoka kandi wihangane twese nicyo dutegereje gukora kandi ibyo byose tuzabikora ku bwacu bwanjye ni ukuri dogiteri ukomeze umubabaze ni ukuri natwe turashakisha uko dushoboye oya ibyo ni inshingano zacu
turi hano kubera mwebwe kandi ni nabo dukorera ni mwebwe Nukuri ikintu mudukoreye ni cyiza cyane ntabwo tuzabyibagirwa. Pe, grand merci. Nukuri nukuri. Okay. Grand merci. Murakoze cyane. Zabiye byiza. Dr. Mayamte. Alamte. Ibyo nagutumye urabizi. Aho ninjye bari kubabwira inkuru nziza bansangije bose dokita ya ni ukuri ntabwo wakwiyumvisha ukuntu muri ku mpande zose twatanze uhereye no ku bantu baje imbere nta muntu n'umwe wigeze ugirira amace ihwanye n'iye nawe ariko nibyo yagenewe ariko udafuroza wenyine ntiwigeze amahirwe mana we ibyo ni ibyishimo kuri uriya muryango rwose wabura ni iki nta kintu kiri bashimisha nko kumvira inkuru pe birashimishije cyane wabura ni iki urajya nino urabugiriye nino urabugiriye muri ebyiri twaganiriye cyane ni ukuri birashimishije birashimishije cyane nari mbazaniye ibyo bipapuro mugire umunsi mwiza igikuru ni uko wakiriye Taking home. Okay, that's us. That's Ndaba mara nyene sanga mba mu rugo. Sorry. Mama, baramutse. Baramutse biri waje. Izi. Kabona ko uje kwicara ku meza. Wakwicaye ku meza. Nuko bite se. Meze neza. Ndakomeye. Etsa gasombe ndabizi rakede. Ubizi, uzuga iri hanze. Agasombe rero. Ariko nta kibazo. Ikis. Gatse se sinfite yana. Ah, yewe. Mm. Bari cyera ko ngakusura. Oya. Bari cyera ko ngakusura. Ura mukobwa ko. Chance. Baza ni kiko. Apeti. Ya kiritse singa gahuta ma. Nta kinga. Kora icyo.
Ma gamba gil. Muba nzi baba tetsi bambe. Urimo. Wow. Kuko ko kwa. Je nimenye nashaka kumbira. Umunyo hadeje. Muyo nguye. Naho kamwe ndashaka kubira cyane. Namahoro. Namahoro we uragiye. Makoga shushye se waritse kubanza kambira icyo kintu. Akarya nkabona kukanwa kamaze guhora mu gatsi. Nyine ndagira mutuganira. Babyemeye? Yaba kibazo. Usigaye ubaye nsigaye ngushaka nkakura. Ma ariko ndahari njyewe nta kibazo pe ndahari. Idiri iyo nkwitegereje iyo mbona ukuntu ugenda impunga mpita mbona ko ufite ikibazo. Kandi mu by'ukuri niba ari bya bintu byo kujya muri Amerika. Ngenda kumenyesha ko washaka ikindi kintu ukora muri iki gihe warangije kwiga. Ariko ibintu byo kwirirwa uzerera kutanyiyumvamo kunyishayisha ibyo ni rwose kuba bigabanyije. Nyine ma urumva njye nta kibazo mfite ahubwo ni uko hari utuntu maze iminsi mpugiyemo tumfitiye akamaro ku buzima bwanjye bw'ejo hazaza. Naho ubundi ufite akamaro ntudukize. Nyine urebye ahubwo reka nkwisabire. Ndimo ndumva urimo uraganira neza ariko ubwo nkagira akantu ngusaba. Nta kibazo umubyeyi wese burya ashimisha n'ukuntu umwana we yamezerewe. Nyine ma urumva nyine urumva nari nkeneye n'amafaranga. Amafaranga. Amafaranga? Angahe yo gukoresha iki? Nyine nari nkeneye nka miliyoni imwe. Eh? Ndabyumva ni menshi pe. N'ibintu bigoranye kubigusobanurira ariko hari umukobwa w'inshuti yanjye. Umukobwa? Arwaje nyine mama we. Barashaka kumuhindurira impyiko rero nagira ngo ayo mafaranga be nayamufashisha. Biroroshye cyane. Yego ni menshi ariko nta kibazo. None se uzatanga wenyine? Ya nyine urebye njye ndimo ndashaka kumufasha kuko amaze iminsi adakora kubera aba yagiye kwita kuri mama we mu bitaro. Ntabwo akijya mu kazi n'uwo mwanya ntabwo akiwubona. Ahubwo n'ibi ngibi ndimo ndashaka kumukorera ntabwo nigeze mbimubwira. Mfite n'ubwoba ko abimenye ko ngiye nshaka kumufasha yahita anyanga. Umukobwa inshuti yawe ukunda bene ako kageni Idrisa ni nde ko nanjye numva nshatse kumumenya? Umukobwa watumye umwana yanga mama we dore ntabwo ukiza ngo umeke nk'uko bisanzwe Idrisa. Ibi bintu rwose ngiye ndashaka ko ushaka ikintu ukora uko cyaba kingana kose ndagira ngo bige umushinga ukore ngo amafaranga ahagije ariko nanjye mbona ko hari ikintu uzigezaho sibyo? Nyine mahungu uwo mukobwa atandukanye n'abakobwa bose nigize mbona babandi kuko bose abazaga bashaka amafaranga bagacaho bakagenda ku buryo nawe mpamya ko uramutse umubonye wabona ko ari umwana mwiza. Ubwo wakutse nta kintu na kimwe ntakora ngo wishime sibyo? Gusa munaganiriye ukabasha kumumenya wese wabona ko ari umwana mwiza. Uzayakuha. Wow. Ahubwo kakabyihora hirya mu cyumba. Uzayakuha pe. Urabizi nta kindi nduhira iso nta wundi yaruhiye. Yego. Uzayakuha. Yego. None se iyi sombe. Ndaje.